nari nyumva sitora ariko ari kuntu amayidaza mwuka wera akakongorera ugahita usanga Pastor Mutesi ari kurengana rwose abantu nabo bere ku Pastor Mutanga aho nahashinga icumu tujye tubwire ushyigikiye iriya audio ivuga ngo pesho watoka nk'ukuriya mutipe yavuze ngo muri audio harimo ibintu yagiye avuga bitari byiza kubera umujinya Pastor Mutesi nawe biri ashobora kubikora kubera umujinya ariko kubera ibyo agenda akora bibi bidakwiriye umupasiteri niyo mpamvu nanjye nabaye iriya audio n'iyo mesaje ariko izo mesaje arazifite sinzi niba akizifite azazerekane yerekane ko ahantu handitse ko ndamugirira nabi cyangwa ndi wo kugirira nabi abanyarwanda ahubwo se ndi nde wo kugirira nabi Mutesi kuki nawe se yewe ibyo na twike muri w'Imana ugutwike dayimoni satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye ashaka kunyebesha ntumbira mu ijuru nkareba y'umukiza wanjye wabinkuyeho byose dayimoni wowe urinde uguhagarara imbere y'umwana w'Imana ukamucira urubanza dayimoni ninde wakuntumye ndi umwana w'Imana urumva ndi mu mbabazi za Yesu nakire Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye dayimoni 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 icyo asubijeho kigira 175 arandika ngo Pastor Juste na Pastor Mutesi ukuri igihe gisobanuye ukuri igihe gisobanuye icyo gihe cyari gisobanuye ukuri rero ni twatujwe yafashe twa wa muntu araduha kamarade ndavuga ni wowe nguhereza ibintu nzi ukugiye kumpa ubusobanuro uhita ubitambutsa nibwo bwacyasohora iki iki kiganiro yego none reka nanjye nkubaze Pastor Mutesi ngiye ibintu yankoreye byose ndamushimira ari izindi audio zitarahishurwa nyine ubwo reka tuzirindire abarizo twumva none tuzatanga ibitekerezo tugendeye kuri izo audio sanje Pastor Mutesi ntazame audio ya hayundi muntu ngo akore oya ahubwo akimara kumva kino kiganiro ahita ziduha kugira ngo dusesengure dufite nibyo tugendera nk'uko uyu mutima utanze nge Pastor Mute icecekere kanyoni kanjye aho uri hose nukomi Pastor Mute oya nukuri cyetse nimba uyu munsi ata kambirebere kuri ntuza kambireberemo hano muri ntuza Pastor Mute waba uri umuntu w'umugabo nge ntago yamboratse kandebe asa umuntu utarabose Pastor Claude urumva njyewe ntacyo mfana Mutesi wabo ntacyo mfana Mutesi nani icyo nenda kumugira ibyo ni ibinyoma ari kubeshya umusaza ntabwo yakwerekana iyo yaba audio ntiyayereka ndifuza ko nzamugirira nabi nayo mani nayo ni ukubeshya n'ibintu by'ibinyoma wenda nshobora kuba naramukomerekeje muri iyo audio naramubwiye amagambo mabi ariko nyine nuko yanga kumva ukuri njye na mani ni ryari nzamara imirimo wampaye ngo nsezere ku isi reka tubasuze cyane nizere ko mwese mudukurikira mumeze neza aho muri hagiye hatandukanye reka tubabwire ngo mukomeze kugira amahoro y'Imana mu byo mukora byose murabona uyu munsi rero dutangiye duhagaze ahantu gutyo ibishyimbo turabona rwose imvura yaraguye bimwe byarapfuye kubera ko ukundi iri kugwa ari nyinshi ariko urebye imisozi urabona ibintu biri kugenda neza cyane Imana ibahe umugisha cyane abantu badukurikira cyane so nagize amatsiko menshi cyane yo guhura na bano bagabo bombi bibaye ngombwa ko mbasangana mu misozi baba bibereye mu ijuru rya Kamonyi niho duhuriye ubu niho duhagaze abantu mvuga ngo mu ijuru rya Kamonyi dore nahangaha kukicara abami niho duhuriye na bano bagabo bombi rwose gusa niwahamenya ndabona imisozi yarahindutse amazu arubatse cyane uyu mugabo yitwa Kiranuka TV yitwa Ukuri Nyako TV kandi nibo tugiye kubana cyane uyu munsi mu kiganiro cyanjye cyihariye
tugiye gukora ntabwo kiri butinda ariko kirimo ibintu bikomeye cyane nifuje kuganira n'abagabo n'ubushye byateye abantu amatsiko byaciye igikuba iyo zamute zizongeye kugaruka mwuka byaramwe mwahaye umukozi w'Imana gahenge kiranuka karame karame yesa shimwe yesa himbaza urakomeye cyane nshimye Imana yaremye isi n'ijuru yanishimye kubabona mwese ako pastor Juste aza mu misozi yambaye congo n'agakote ari umuntu ngufitiye urabona yanyambitse munsi yakwambitse nasaba umustar usigaye ufite mu mashopa kwambika ufite ubu mfite ishop iri kunyambika inkweto ku kintu kijyanye n'inkweto ubwo rero ndashaka no kumuhuza na Juste nawe akamwambika iyi nkweto irimo iragenda iyamaramo nubwire ko yamaramo ariko kari gakomeye ndahagutuye gakoze mu ruhu gakozwe mu ruhu akanga ako gakoze mu ruhu kuko nje ni hasi no hejuru nje ni hasi no hejuru wapito karemewe ishopu yambikeze kere ko muri nakasongo yihumuka byara ubwo oya ariko urebye aka gakweto abantu batubwire bazi icyo iri ya sa isobanuye iri ya sa iyi brand yanjye nyine urayibona yitwa gute se brand yawe ngo ni city media oya izi ngizi ziva muri ntuza mu Butaliyani nose mu Butaliyani nayo sibihuriye none se wabwirwa ahubwo ziva muri Somalia niba ziri hosa oya dufite nyine igisobanuro cy'uruganda yanditseho KDS KDS nayo nayiremewe iyi ngira yiremewe yes meze bite profete muririmbyi muhanuzi turi mu kigaro ngaho nawe jya mubasuhuza uyitwa mwarimu Silasi abantu bo muri Immaculée Conception Save tubasuhuza uwo niwe mugabo wenyine wabashije kubana n'abamansere bakaba barambanye yigisha uwo ni mwarimu rwose w'amasomo akomeye cyane akaba ari n'umuririmbyi akaba ari n'umucuzi mpuzamahanga umugabo uramuzi ubwe bwambukiranya ibipaka se bwambukiranya boda ngo ndi bucuruzi bwambuka boda n'ubwino hari feva buriya ntacyo imana idakora kubera imana rero nangiye bwarambutse n'ukuri turayishima narimba kumbuye by the way nejerwe no kongera kubabona ya bavandimwe abagabo babatwe cyumba ndamwemera cyane ugiye bakurikira none ugize gutyo urababonye none ngize gutyo ndababonye ubasanze ku ijuru rya Kamonyi cyane tica bimeze neza sabana kubasize mu ishuri tumeze neza turashima Imana basize mu ishuri nje ku gutabara nawe yego akoze cyane isave mumeze neza rero murakoze cyane tica yego sasa kuntu gahunda ziteye rero bajya bavuga ngo abantu babwirwa menshi ngo bavuga menshi akumva bene sinzi niba mbivuze neza cyane mu gitondo cy'uyu munsi nibwo hari ama audio yasakaye nagiye kubona mbona umugabo witwa Kiranuka numva atitoka dayimoni n'andi majwi maremare hariya ngira mu bwoba ubundi tudatindiye abantu badukurikiye izi audio za Mutesi songe kugaruka zirimo gutokesha n'abagabo Mutesi bimeze bite noneho umubyeyi ko yari yiturije yari abanyagahenge mwuka byaramwe mukamu mugaruye muri iki kibuga bimeze bite bya Pastor Mutesi cyambere rero burya ngiye mujya mu ntangaza ntago muramenya ko uyu mubyeyi ari mu bahanga bazi gutegura ikintu gituma ashobora kuba yakomeza akavugwa kuri social media bikamwungura iki savugwa nabi cyangwa avuga ibintu bitari byiza Pastor Mutesi twari tumaze iminsi tumucecetse kuri social media twaherukaga kumuvuga ku radio yahaye uwitwa Kamarade hanyuma Kamarade arayizana yishyira muri social media rayirarataka zekera arataka n'abandi icyo gihe yari audio yavugaga kubye na Pastor Claude ngo hariya iyo zamuhanga uyu munsi rero aho nari niryamiye nagiye kumva numva kwa Bosco akoje yarariye ko ntamubonye muri uriya mwandiko wasomaga hano muri icyo no kiganiro wakoze urumva njewe Pastor Claude muri iyi minsi urumva njewe Pastor Juste urumva umutara muri ro mu gitondo nazindutse muhamagara arangije ikintu cy'ambere yambwiye yambwiye ku kibazo ngo cy'amatike wa babara bivuganya hanyuma mita numva harimo akantu k'agatego arangije arambwiye ati hangane
unyaturireho amafaranga ngaho ndayakwatuyeho mu izina rya Yesu wakira ndayakire amen hanyuma yego mbona ikiganiro kuri Bosco Empire kuri amuvandimwe wika wa hano kamonyi nako ni muhanga ni muhanga mu cyakabiri ni ikiganiro ndagitega amatwi ndacyumva yego mfata mutuntu dukeya nkora ikiganiro ariko ngihuza nitabaruka rya muzehe watasi yego noneho rero nkitindiganya ntabwo narinzi ko kiranuka TV iyo uvuza aho ngaho rero itubwira abantu ngo bakomeze kugira ukwihangana nyine nari ngiye gukomeza kugira ngo tubanze tuve kuri ibi hanyuma bose mwaza tukarangiza kimwe cy'umubyeyi watashye nari mbivuze kwa noneho maze kugikora mpita mbona nimero yo hanze iranyandikira ambwira ati noneho reka nkwihere guteranya 233 niba ari na gatatu na karindwi kandebe oya yari inyarwanda yakwandikiye ni inyarwanda ni inyarwanda dore ngira natari inyarwanda eh ni inyarwanda zo kandi 8 n'ibindi noneho nyuma nibwo yase yandika guteranya 237 ukazikoresha zose ari mu Rwanda ari mu Rwanda ari mu Rwanda ndabaga tukoze inkuru ariko reka nkwihere amakuru tafa iyo yose noneho imbumbe bayita imbumbe Pastor Mutesi ngamaze iminsi kuva ku munsi w'urupfu rwa Rusagara yego Imana ikomeze no kumuhira uko ridashira kandi umuryango ukomeze kwihangana abantu barabizi ko ari urupfu rwateje ikintu bita saga iturutse kuri Pastor Mutesi uyu muntu rero Kumbaza igihugu arimo gukora gwegeza mbwanga igihugu ndimo ni. None si yo kuba. Icyo nzi cyo bayumva. Buretse gato. Icyo nzi cyo nuko yabanje kumpamagara arambwira ateze cyeri nkunda ibiganiro byawe nkakunda kuri ku ibiganiro byawe ukora. Icyakabiri we na Pastor Claude ndabemera na Pastor Juste ndetse nabandi mwese mukunda ibiganiro biri ukuri. Arambwira ati rero ni nge wumvise Pastor Mutesi. Ibyo mwita ukuri abandi babyita amatiko. Ni nge wumvise Pastor Mutesi. Yese ikigarashi ariko ntago ndi ikigarashi. Eh ndabyibuka ari inkuru twakoze kuri post nyirengo Justine twayikoranye. Ari kuvuga ati mu ntabare natewe n'umuntu ntazi w'ikigarashi aba muri za Cameroon nimero ngiyi mu ndebera aba muri Cameroon. Yarana byanditse kuri statistics yo. Yego n'ama screenshot ngirengo ndaturaza kwishaka umuntu ayikoreshe kugira ngo abantu baze kwibuka. Aha komeza ugiye. Narambira ati nge ntago ndi ikigarashi ndi umunyarwanda utuye muri iki gihugu ndimo ureba ntiyakimbwiye arambwira ati dore mfite nimero y'inyarwanda nkanagira na nimero y'iki gihugu iby'amakode rero nge ntago mba mbizi arambwira ati ariko mukozi w'Imana ndagira ngo nguhe audio y'ikintu namubwiye nusangamo hari ukumutera ubwoba ngo ndamwica cyangwa se ngo ndagira nabo abanyarwanda uhereho unyite iki ikigarashi arambwira ati noneho ndanaguha na audio na ubwe yampaye atokesha daimoni avuga ngo ndakumena umutwe w'anzoka we ati ibyo nacyo bintwaye ndi umukirisitu ni zo audio yampaye rero icyo nagira ngo mbwira abantu badukurikiye nubwo buryo ngewe ibyo ngibyo byangezeho kandi mushimira yuko aje gushyira umucyo ku karubanda ahari buri azadukunda tumuvugishe no ku murongo wa telefone ese reka nkubaze gato nge no mu mugabo twamubaza byinshi kuko nge mfite ikibazo kwibaza se Pastor Mutesi n'uyu mugabo wundi bahuriye kuki yo muri Cameroon baziranye gute kuko yenda ku ma audio numvishe wo makeya byanga byemera n'abantu basanzwe baziranye pase na urasetse Pastor Claude na Pastor Mutesi burere utemikirere bajya Cameroon urumva umuntu bari bagiye mu bukwe bw'umuntu none se urumva babura uko bahura n'uwo muntu mu radio Nje nafashe umwanya nyitega amatwi. Audio kamena mutwe. Iyi minota 14 n'amasegonda 28. Nayumvise yose nyihera ku kadomo ka mbere. Yumvise uburyo uyu mugabo yagiye yibutsa Pastor Mutesi abagabo yashatse harabo numvise azi. Kurumva ko iryo niharabika. Ntabwo mbizi nge. Aba yashatse byo no kumusubiza mu bikomere. No kumusubiza mu bikomere. No kumukomeretsa. Ubwo neza. Ubwo neza uyu mugabo ataba kuzanye mu kasa mutwe. None se niba nzanye urumva wagusize. Jewe saransize uko ntazowe ibyo banaguhaye ubu. Noneho arangije ukuntu uri kuvugana confidence. Afite amakuru yozuye. Ntago na sinzi.
mane kumbas oye confidence ufite kuba aya ubwuransenye mu kigano none ndabyihore ngaho komeza ibyawe we komeza ibyawe none nje ndacocetse ngaho niba ufite amakuru oya nta makuru ufite ni nawe ufite audio none se wanayikini utese avuga inzoka je na kinyo kwa Bosco Empire aho neho wabonye original idafite copyright kubitamo original none twumve mushaka original ese gatoya yenda Ezekiel wabashagana no umugabo uramubaze se Pastor Mutesi yabiturutse kuki ajya gukwita umwanzi w'igihugu cereka hari wamubaza ko umuntu yamuhamagara se wamuhamagaye ubundi muhamagare muhamagare muhamagara umubaza uti ko turi kuri kamera reka mubaze he mubaze abona yashyizeho ni foto ya nyakubahwa excellent madame excellence madame excellence allo mubandi ko twari turi mu kiganiro wayemerera nka guhereza umunyamakuru witwa Pasi akagira ikibazo akubaza na kibazo sawa akiye muraho neza abo muri duwarana yawunde turashimye imana cyane papa nishimye kukuvugisha imana kugumugisha kwanyu duhaye kuko twatirimo turaganira ariko ndavuga ati burya biba byiza iyo umuntu aganiye na nyirubwite ndi kumwe n'abantu bagabo babiri bombi Ezekiel na Pastor Justin mu kiganiro ubundi uyu mu Pastor Mutesi muziranye gute byagenze gute kugira ngo yende agiraho postinga nimero zawe avuga ko hari umuntu kumutera ubwoba ushobora no kumwaka ubuzima bijyanye nibiri kumubaho byiterabwoba uri kumuzanaho muri ubu buryo Sharero nago ngiye muranye na mukose Ikindi kandi nawe nago nzi Yego Yero iyo ngiye ari kwesha ngo bamwandikira message umutero ubwoba baje kuvuga ko ngo ndaza kugira nabi ngo abanyarwanda ngo kandi bari bemereyeho ni ibinyoma yewe ngo ni byo yakoze aza kubeshya abanyarwanda isindi TV akaza akabeshya ngo yakoresheje umugabo yewe rwose pe naramurakariye cyane ni nawe ukwiye nimero ze ku isindi TV narazifashe nca mu gikari nandikira mesaji nazingahe ntiyansubiza yego nanyije ngo nkora iyo namwoherereje ariko nta rundi rwango ntashyo mfana we nta n'urundi rwango pe mufitiye umujinya nagize kubera ko nanjye nari umufana we wange sibyo waramukundaga cyane nari umuntu ukurikirana ibiganiro akora n'inyigisho ze ariko kubera ibyo agenda akora bibi bidakwiriye umupasiteri niyo mpamvu nanjye nabayiriya audio niyo mesaje ariko izo mesaje arazifite sinzi niba akizifite azazerekane yerekane ko ahantu handitse ko ndamugirira nabi cyangwa ndi wo kugirira nabi abanyarwanda ahubwo se ndi ndi wo kugirira nabi Mutesi kuki nawe se yewe ibyo nakoze namwohereje audio ngira ngo mucyahe sibyo nuko ndakeka ko atari njye nazimwohereje njyenyine hari n'abandi baciye mu gikari bamuvugira ariko njye ntacyo mfa Mutesi wangu nani umva nani kintu kibi nifuriza sibyo kuko ntabwo njye nawe ntabwo nzi nafashe nimero ye sibyo ndamwakira nira akababona nawe nagize nari maze iminsi rega kuva muri covid ndeba sagaze na Eliane nabona ko ibintu akora bidakwiriye umupasiteri nanjye rero n'umuntu wamukurikiranaga n'umufana we avuga ati umuntu yaratubeshye nanjye reka mu kuri nigendere nanjye nimfa nawe ibyo ngibyo ari kubabeshya ngo hari umuntu ngo muri Cameroon ngo mutere ubwoba ngavuga ko ngazaza kugera n'abanyarwanda iyo ndi umunyarwanda ntabwo ndi umwanzi w'igihugu sinadorotse nzagaruka mu gihugu vuba rwose nta kibazo mfite kandi izo mesaje abeshya abanyarwanda ngo hari umuntu utera ubwoba mutukundaza mugira
akura abo mama naga ari umuntu mwiza naga ari umuntu mwiza izo mwiza ari kubesha ngo nazibereke nazerekane none yerekane na nimero yazimwoherereje izo desaje zivuga ko ari umuntu ushaka kumugirira nabi akagira nabi n'abanyarwanda azazerekane yerekane na nimero zazohereje izo mesaje avuga nge kuva na muyobe yahise amboroka mwanya ndamuboroka rero kuva icyo gihe kandi numva akerekane mu kwa kabiri mu mpera zo kwa kabiri nibwo byabaye biri ntabwo ndongera kwandikira uriya uri ababyeyi nta kintu ndongera kuvugana n'uri ababyeyi nani icyo mfa nawe wangu ibyo nakoze namwandikiye mwohereza audio wenda hari ibyo navuze hari igihe navuze nabi simbizi hari ibyo navuzemo nabi kubera uburakari ariko nta rwango mfitiye mutesi nani icyo mfa na mutesi yewe nta n'icyo ndenda kumugira namugira ndetse nge namugirane ndi ndetse wo kugira nabi mutesi cyangwa abanyarwanda ndi ndetse ngewe wangu ibyo ngibyo ni ukubeshya Yes, hari ikintu hari Pastor Justin yavuze ati se ko yageze muri Cameroon mu mwaka yashize 2022 I think yaba wabarigize uhura nawe ho cyangwa mumenye na mu bundi buryo cyangwa ni iki gihe cyonyine wabashije kuvugana gusa iyi audio yagusubije wowe wayakiriye gute yo gutokesha abadayimoni no kubamena umutwe no gukanagira inzoka na skorupiyo odi ari kuno kamba ndinzoka ari kumena umutsi nzoka nanjye mpita mworezi iyo yindi romba ngendeye mu ngendeye mu gandi sevyera romba na nje na shimpana mutese wangu na shimpana mutese nani cyo nenda kumugira ibyo ni ibinyoma ari kubesha dusaga nazo yaterekana iyo yaba udiyo ni yayerekana ifuza ko ndamugirira nabi nayo mane nayo ni ukubesha n'ibintu by'ibinyoma wenda nshobora kuba naramukomerekeje muri iyo audio naramubwiye amagambo mabi ariko ngine nuko yanga kumva ukuri njye namuhaye kuri nk'uko undi wese yamuha ukuri ntacyo mfana mutesi wangu nta n'icyo nenda kumugira naramugira n'ubundi ngende nde ma ndiki yewe cyo guhemukira umunyarwanda atugarutse kuri nanjye ni umunyarwanda kugira ngo wenda tunasoze iyi message urabona bimaze amezi agera kurangaho ibibaye kuki byaba bije ubu ngubu muri aka kanya mu by'ukuri mureke nta kibazo nari nkubajije iyi audio ko yaba imaze iyi minsi byaba byaratewe n'iki kugira ngo wenda bibe bigarutse aka kanya waba rero wabitanze kugira ngo wenda hatazajya n'umuntu uza mu gihugu akakwishisha cyangwa se ngo agire ngo wageze hanze ujya muri ibyo bigarasha birwanya iterambere ry'u Rwanda ry'uyu munsi basore njyewe impamvu natanze izi audio ni ukugira ngo ngaragaze umucyo neza noneho bari bazunga izo audio namwoherereje n'izo mesaje namuhaye avuga azazitange noneho bazisome barebe ko hari mesaje ivuga kumugirira nabi cyangwa kugirira nabi abanyarwanda niyo mpamvu natanze izo audio rero niba hari izindi yaba afite yazerekana namwohereje nyuma y'izo audio izo audio ebyiri na mesaje namwandikiye mbere nizo namwandikiye namwoherereje ahubwo bisa n'ibinyoma arimo arabeshya niba afite izo audio zivuga ko nzamugira nabi nkagira nabi n'abanyarwanda azerekana zizane maze yerekane na nimero zazohereje sibyo yego nk'uko yagenda postinga namba zanjye sibyo rero ariko atazazana bimwe yakoreye kwa sobe saba akamubaza ngo iyi mesaje zimwe yiyandikiraga iyi mesaje ko ntabona nimero yayohereje ko ntabona umuntu wayohereje we niba zifite izo audio koko cyangwa izo mesaje zivuga ko nzamugirira nabi nkagirira nabi n'abanyarwanda azazizane yerekane n'izo nimero zazohereje impaka zicike impaka zicike
mani ibyo ni ibinyoma wange ibyo ni ibinyoma bya pasta mutesi nakizwe na ubu Kristo yongera asubira mu mazi areke kubeshya abanyarwanda wange niyo namuhaye kuri buri audio nicyo kintu cyamukomerekeje sibyo reka tugushimire cyane mon frère ka tubashimire abari duwara abari yawunde abari zarimbe nahandi hano korera iyo telefone ntabwo igukwiriye ntabwo inwi inkwiri ubwo imana izamimpi yavuze ngo ngo ndusha inkweto nange murusha telefone sha nacyo bitwaye cyonzi cyo ariko itanga makuru ariko naki hamagaye muri Cameroon noneho se Ezekiel kumvise ibintu biherereye Unuvuga ngo byo twimaginaga twumvise nda akura guherereye uyu bintu bigiye umucyo clearly so let's go on this one ndashaka ngo tumenye munafite amatsiko se zo audio wundi ziravuga iki ese pastor Mutesi umugabo yamubwiye iki pastor Mutesi yasubije iki akaragira inzoka na scorpio urumva iyo muvuganye na nyirubwite inaha abayemeye ko izo audio zigira gute zitambutswe oya yavuze ko abitanze kugira ngo ibintu bigiye umucyo nta kibazo Nizere ko yaba nyirubwite atazagira ibindi bintu avuga ngo twamukine audio uko umbikije akantu cyangwa akakabitsa Bosco Empire nawe urabyura uretse njye usigaye ugira ibanga shajisa ariko muri iyi minsi telefone yanjye kwivuga gake ivuga gake ya reka nzikine kuri gatusha ahangaha twumve ibyo aribyo nkini yihe ko nabonye ari umurundo Imbere kuri iyi minota 14 mbari yo mperaho noneho ko ari imbumbe tugihagaze banzi yo ngiyo y'inzoka oya nifite amavuta oya banzi ya 14 kuko iyi nzoka Mutesi yayohereje asubiza iyi ngi ya 14 yes cyaje ko zarimo abagabo nge aha nasoreje niho hagize gute niho hanteye Hari cyo wakongeraho jiste? Je cyo nakongeraho. Aba bantu nubwo batarahura. Ariko baganiriye byinshi. Baraziranye. Uyu mugabo urumva ko barahura baraziranye. Urumva ko kurikirana na Pastor Mutesi cyane yavuze ati naramukunda. Pastor Mutesi hari akantu namwisabiraga nk'umushumba nemera. Yakagombye kujya reka kwandika message zitanditswe n'abantu. Kuko iryo kosa ari mu joho gatatu. Kandi ngo kabiri gatatu. Nukwa akiyandikire message akavuga uburyo cyareze kere wagize ute wayanditse oya byose yakoze se bitanga izongeresha tu mwaramubeshye kuri urugero rwa mbere nuko nukorode ajya gandika zikagusubiza rusaka nose ku bantu bari barabaye umwe yandikiye rusagara Mutesi abari uyisubiza Mutesi abari usubiza n'uwo mujyama karavuze ngo kwisimbi ngo Sabe yabajije Mutesi ngo iyi message ko idafite umuntu wayohereje ko tutari kubona nimero yohereje iyi message bimeze bite urumva rero ko uyu muntu kandi wiko ko Mutesi yashyizeho nimero arangije ashyiraho nimero ngo iyi nimero niri kungenza ashyiraho izi zombi iyi nyarwanda niyo muri Cameroon bishatse kuvuga iki nuko uyu muntu nawe kugira ngo ashyire ukuri ahagaragara ni ukugira ngo kugira ngo ashyire ukuri ahagaragara kuko buriya harya u Rwanda ntirugira ambasade muri Cameroon buriya rirahari aho bita iyawunde kiga iyawunde nimba u Rwanda rufite ambasade nivuga ngo ambasade w'u Rwanda muri Cameroon yari gukurikirana uyu muntu ushaka guhohotera iki abanyarwanda ibyo si ibintu byumvikana se birumvikana cyane rero ni ukuvuga ngo uyu muntu mu kuvuga ni ukugira ngo bikoriraka iraka ni ukuvuga ngo uyu muntu ameze nk'uri kuvuga uti Mutesi ari kugira ute ari kumbeshyera utu tuntu rero tw'utu message Pastor Mutesi akoresha abatwihanganiye se Pastor Mutesi yabatwaye iki koko oya njye ndamukunda ikindi njye nabwira Pastor Mutesi ntaterwa ubwoba n'uyu muntu koko niba yumva Pastor Mutesi niba azi koko ko ari umukiranutsi ntagaterwa ubwoba n'abaca hirya baza bahinyuza iby'ubukiranutsi bwe kuko ikigeragezo ntabwo yakirusha Yobu mese Yobu ntibamubwiye ngo ihakana Imana wipfira kwanza n'umugore Bazofani na bagenzi be ntibamuhinyuje
rero pastor Mutesi nge niyo nama namugira kuko ikingenzi bari gupfa yari umufana we n'uyu mugabo ngo yari umukunzi we icyambere ngo yari umukunzi we yari umufana wa pastor Mutesi ngo yavuze umufana ariko yavuze ngo nari ndi umukunzi wa Mutesi yego nange yarambiye ati gye nari umukunzi wa pastor Mutesi pastor Mutesi uyu muntu aterwa indobo banzureke mu guterwa indobo arigarura bituma yitura Mutesi bitutse nabyo byashoboka none se umukunzi ni iki reka njyewe kugira ngo sinshaka ko dutinda muri uyu mujyo turimo reka tubanze twumve igisubizo kirimo kubita abadayimoni igisubizo pastor Mutesi yasubije umuntu ndamuzi ururimi rwe nawe jarara cyaye umubyeyi reka twumve tujye kuzikumvita ubwo bwo gukinihuti aya nta kibi kirimo arimo gutokesha dayimoni n'ugira ikibazo satani mu izina rya Yesu kanyitangire neza wumve umwuka toka satani mu izina rya Yesu umwuka w'Imana agutwike muri w'Imana ugutwike dayimoni satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye ashaka kunyebesha ntumbira mu ijuru nkareba y'umukiza wanjye wabinkuyeho byose dayimoni wowe urinde uguhagarara imbere y'umwana w'Imana ukamucira urubanza dayimoni ninde wakuntumye ndi umwana w'Imana urumva ndi mu mbabazi za Yesu nakire Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye dayimoni uziyanike ukigambirira kunyanika wanikwe inshuro zirindwi ukigambirira kungirira nabi ibyo ngambiriyeho bikugaruka inshuro zirindwi ukigambirira kuntuka utukwe karindwi mu izina rya Yesu sinkuze dayimoni sinkuze ibyo ugambiriye ku mwana w'Imana bikugaruka mu butware mpabwa n'ijambo ry'Imana umvi inyuma umuro w'Imana gutwikira inyuma yanjye umuriro w'Imana gutwikira inyuma yanjye umuriro w'Imana gutwikira inyuma yanjye imbabazi z'Imana zikunyize dayimoni toka satani katika jina la Yesu Kristo dayimoni unuka muriye he nawe ko njyewe ndi umwana w'Imana kanwa kanjye nikagira ibitutsi kanwa kanjye nigatukana akanwa kanjye nikangana akanwa kanjye nigahangana ibi bitutsi bigera muri miliyoni byose watutse umuntu akakwihora dayimoni wowe uvuga ngo ugiye kuza kunyanika uranyanika ko utaramfata nsambana ntumfate niba ntumfate mpemuka ntumfate ngira nabi ntari na cyana kimwe nagukoreye uranyanika wewe uvuze ko ufite ubasha bwanyanika wowe ukigambirira kunyanika wanikwe karindwi kankubwire wanditse amamesaje ndakwihorera ugira ngo nta budahangarwa ngira mu bubasha mpabwa no kuba ndi umwana w'Imana kumenya umutwe wa nzoka we kati ka jenara Yesu yarangiye kumenya umutwe wa nzoka we wa dayimoni ingire ugende ushyiramo no mabuye ngo ntiyongiye kumenya umutwe wa nzoka we kandi akanwa kanjye ntigatukana ubyumva byiteho ariko akano kuvuga ngo utokesha dayimoni nekereza ko icyo ntacyo bitwaye oya gutokesha umudayimoni ibyo utaramutokesheje nahubwo nawe waba uri umufatanyabikorwa w'abadayimoni nuko none se dayimoni bamutokesha kuri se kuki kuki avuze ngo ntatukana nkabona urasetse kandi ariko nagatukanye ntabwo atukanye gusa atukanye aratukanye se jiste atangiye asenga byumvikana ko ari kwirukana dayimoni ariko biza kurangira yise uwo yasengeraga ko ari we dayimoni abo uti wa dayimoni uravuga ngo uzaza kunyanika uzanyanika ute wa mudayimoni kandi ngo ntatuka ubwo kuvuga ngo dayimoni se nuriya wo muri kamero ni wendutse dayimoni ni umuzimu nyine ntagatukana none se urumva atukana ntagatukana pastor Mutesi none se jiste ikosa Mutesi akoze ni iri ikosa rya mbere niba umuntu akumenye niba umuntu akumenyereye ukirukana reka nkubwire pasi ukirukana dayimoni uyu munsi wa none twebwe tuba kuri social media buretse nivugira amakosa hari abantu benshi natwe badutuka ariko umuntu mutahuye mutagiranye ibi ahandi hantu muhurira utagize aho ubana nawe ni gute yakohereza iriya voice warangiza ukagira bene ubu burakari nimba uburi mukuri koko
ahubwo Pastor Mutesi nawe nubwo abadushuka ngo ni umunyembaraga ariko ni umunyantege nkeye. Icya kabiri umuntu udafite icyo gutwaye wo muri Cameroon yegura u Rwanda ruratenga ariko Ezeki umuntu yagupimura umuntu waborotse kuri WhatsApp yego nawe akakuboroka kuri WhatsApp yego wowe ugahora wahagizwa nawe washyize ku ma status umuntu arenda kuzanyica ngo kugira ngo abantu babe hagaciro ngo nukuvuga ko yenda kuguzakwicana n'abanyarwanda ubusu uyu muntu afite misiri ingana gute twebwe igihugu cyacu kirarinzwe umutekano uratenga maye forum koko nimba cyokoze yakagombye kwaka wenda ba escort wenda agiye kurenga umupaka ariko se umuntu ari mu gihugu cyangwa akirinda kujya muri Cameroon niba yumva umuntu ari hatu Pastor Mutesi afite umusecurity aba muri etage aracyamufite agamwizeye ko uyu umusecurity yahawe imyitozo ihagije none se waba umwizeye ugashyira kuri status ugatanga itanga afite nimbwa noneho None no, kuri Diamond wiruka. None hafite nimbwa. Afite imbwa? Yi Mutesi. Mu rugo rw'umpasteri haba imbwa koko? Afite nimbwa danje ishobora kuba ariko ibyo nta gitangaza kiba. Gitanga. Aya nta rugo rw'umpasteri, nta rugo rw'umpasteri rwororimo. Ngo rugo rutizera ntabwo. Ugeraho? Oya. Urugo rutizera rubigenda mwabantu mwe muziko buri imbwa zitandukanye. Eh. Eh hari hari imbwa Mutesi afite. Ntabwo ari umuhari. Ntabwo ari umuhari. Eh nizazi nitujya tubona abapolisi bagendana. Yi. Ni nkazazi. Yo ntabwo ari imbwa. Ntabwo ari yo rwose. Yo ntabwo ari imbwa. Imbwa Mutesi afite. Eh. Ubwo ntabwo ari abo ntabwo wayita imbwa ziba zifite amazina. Ushobora gusanga yitwa Juste. Oya. Iyi n'ubundi rata yitwa Juste. Imbwa Mutesi afite ni Juste. Iriya mbwa Mutesi afite uzi ko ifite umwitozo uruta uriya museke. Nyine ni Juste. Urumva. Ubundi reka nkubwire imbwa Mutesi afite. Ni Juste na Ezekiel. Nizo mbwa zihari. Oya. Nago arindusi rero nimba ubona ukomba mata wibuke ko Pastor Mutesi yakwatura ibintu byiza ugiye kumusura guha ijambo ry'Imana kira gitara bibiliya yaguhaye koko kandi muri iyi minsi uri mu kaza kesha jista wese yaravuze ati cyakiganiro mwakoranye gisubizaho titira cyanditseho gute yavuze ngo iki iki yashubijeho cya jiste jiste ubwo yajyaga kumusura yego Juste yasubijeho gute cyanditseho titre. Ntabwo mbizi ko yavuze. Wemeza ngo niba aravuze ngo kuri nimba ngo ari kwisubiyemo. Eh. Ngo niba kuri ngo kwisubiyemo niba ngo ari kinyoma ngo kigize gute? Kinyoma kisubiyemo. Oya ngo hari ari mu kuri ngo kuri gutsinzi sinzi yihore kuri rwo yireba. Ngewe bibiliya yampaye ndayimushimira. Ndanamushimira n'umutima mwiza agira. Ariko icyo nshaka kumushimira ibyo yampaye. Umva nkubwire. Ntabwo umushimira ibyo yaguhaye. Ngewe ndabimushimira. Nge ntabyo. Kuko ntabwo nari nabashije kubyiza. Imvirajiste none wari isubiye. Oya nge nago nisubiye. Ako Juste. Ubwo koko tutaye twabashe kubyiha. Oya. Ibyo yaduhaye iyo tubasha kubyiha. Urukumva? Juste. Agiye gutegura igiterane. Bamwoherereza akanyenyeri. Ibyo ndabimushimira. Naringize. Naringize ngo. Juste. Ibyo byo ndabimushimira. Icyo utamushimira se ku gitenge. Habaye ikindi kintu. Byagenze gute? Pastor Mutesi yagaruyeho kiriya kiganiro. None abantu bagira ngo nagikoze mu gitondo. Urumva kiriya kiganiro ubwacyo cyari gifite mbere cyari gifite 30 na bingahe icyo asubijeho kigira 75 arandika ngo Pastor Juste na Pastor Mutesi ukuri igihe gisobanuye ukuri igihe gisobanuye icyo gihe cyari gisobanuye ukuri rero ni twa tujwi yafashe twa wa muntu araduha kamarade ndavuga ni wowe nguhereza ibintu nzi uko ugiye kumpa ubusobanuro uhita ubitambutsa nibwo bwacyasohora iki kiganiro yego none reka nanjye nkubaze Pastor Mutesi ngiye ibintu yankoreye byose ndamushimira hari nibyo agiye akora mutazi nkibihe cye Pastor Mutesi ndamushimira ibyo agiye akora kuri ngiye abantu batazi nibyo byinshi ariko byiza ariko akore akantu yacanzemo k'igitenge niwe watumye mvuga nabi abigaruyemo ndavuga nti musazi wa mpaye niwe yatumye mvuga nabi ariko nawe ibintu yahise akigarura kandi kayindi titire nase mbona yuko utagiye mwisaho se kugura igishyashya ukimusubiza atakira utazagira ariko pasi nge nago nabi nta n'urugo ruhahira kubera ko hari igihe umuntu ashobora kuguha igitenge wari wizeye ko kino gitenge cyangwa views ziri buva muri iki gitenge ziri buyagaruze none wabona yo watanze ibyo byo ugiye no kubibara usanga ziyarenze uretse wabara yo watanze ugasanga ntagarutse ukabatireka nzagishyiraho bwa kabi ndebe ko nayagaruza ntago nge nabimukinga ikintu cyose ibintu Pastor Mutesi yampaye nta n'ubwo yabona views zibizana none se wabimenye
nejo nashaka kwakishireho tumushimire pastor Mutesa aremenge ndamushimiye ndanamwemera ariko none pastor kareka twigarure kugira kujya ngo yaratore no gutinda mu mayira abantu wenda bakurikiye bumvishe ibya kumbonye ari ama audio menshi cyane ugiye kwikinimwe kuyindi ntabwo baza no kubivamo jewe reka nkubwire pasi uriya mujyamo nje nubwo pastor Mutesa wenda tutemeranya muri iyi minsi ariko nje sinamuhereza uriya mutipo hanze sinamuhereza ubundi ashinzwe ko ashinzwe kureba ibiganiro twashyizeho ashinzwe no kujya gutuka abantu Samutepe atutse pasa mutese. Kine muri zo voice nyine. Yaramukomerekeje. Ari ukuntu umuntu akubwira ijambo. Ntakubwire ngo karya amabere ya nyoko. Cyangwa akubwire ngo urimbwa. Ariko ukumva ubusobanuro bw'ijambo akubwiye. Nese yajyaga kuzanamo iby'abagabo pasta mutese yashatse. Yari yashatse papa we. Genda ni se wabo. Cyangwa ni se wabo. Pastor Mutesa afite uburenganzira busesuye ku buzima bwe bwo gushaka umugabo ashaka igihe ashakiye nimba byanze ntago ari igisobanuro cy'uko umufana navuga ibindi bapfa umufana kaza ikibazo numvise nuko yavuze ngo Pastor Mutesa ntahamuzi kandi mu rodio hari ahantu arakano yacanze numvisemo acangamo avuga uburyo Pastor Mutesa yimitswe yego Wacyumvise araba ati wimikwa wimitswe kugira ngo ube hafi y'umushumba wakwimitse urikumva umube hafi ariko icyo wari ugambiriye ngo niba ngo cyari ugusenya urugo rw'uwo mushumba sinzi ukuntu izina naryumvise abantu ni wa mushumba wawe undi n'ubundi bashizemo bavuga ngo Pastor Mutesa yaramusenyeye reka nje mbanze mbwira abantu nkahita nibaza uyu mutipe ubusukuzo urakabaza ibintu azanye mayamesa yabimenya te baraziranye wa juste ashobora kuba umutipe yararwaye mpuru ya Pastor Mutesa mpuru aho mpuru we reka njewe mbanze uyu mutipe muhereza ukuri nta kintu ashinzwe kuri Pastor Mutesa araza kugusubiza ariko ntacyo natsubiza njewe witegwe nawe kumusubiza none se sabizi njerega ntago cyo juste numwibutsa ibyo Pastor Mutesa yakoze ku buzima eh oya mani nubwo urumva nubwo ariko umva nubwo Pastor Mutesa yagize gutya akankaragama agatenge babona ariko sinakwibuka ko yohereje umuceri akampana envelope iriya envelope ntiyari irimo ibipapuro ntago wabyibuka ntago nabyibagiye none kuvugishwa na envelope ntago uri kuvugishwa n'ukuri Oya ariko nanone nayishatse yanamvugisha ariko nkaganiriza n'abantu nabo bakabishyira mu kuri bakabyumva yego ni iyihe mpamvu umuntu ashobora kuvuga ngo Pastor Mutesa akajya hariya ari n'umufana pasi n'umufana we naza tubwire ngo wenda barateretanye cyangwa se yaramubwiye ati yabonye agiye kumukunda cyangwa se aza tubwire uti Pastor Mutesa yandiye miliyoni bigenda kunuku sinihangana ariko nibijya mu byo kuvuga ngo umuntu yavuze ibi akora ibi nimba yari umufana we hano kuri social media ibintu birahinduka umufana yangira inama ariko arengejeho kujya ankiraho n'akabojo ubwo se umufana yankiraho akabojo muzema aramutunze urumva twebwe nimba mukunda yaramuterese navuge ko hari ibintu yamubwiye akamwaka urukundo akarumwima ariko areke kuvuga ibyo bintu aho ngaho ngo Mutesi nese ashinzwe ubuzima bwa Mutesi hazagama akantu ko kumubwira gukizwa se wose aravuga ngo Pastor Mutesi ahubwo umujyama umwaka ugiye kumujyaho yavuga ngo Pastor Mutesi abatizwe yasuzuguye abamubatije oya wese mu kanya ntago wongoreye mugatiba ngo ngo ndamubatize nyine nje nari ntiyumva sitora ariko ari ukuntu amayidaza mwuka wera akakongorera ugahita usanga Pastor Mutesa ari kurengana rwose abantu nabo bere kumu Pastor Mutesa aha ngaha aho nahashinga icumu ushyigikiye iriya audio ivuga ngo peshu watoka nk'ukuriya mutipe yavuze ngo muri audio harimo ibintu yagiye avuga bitari byiza kubera umujinya Pastor Mutesa nawe biriya ashobora kubikora kubera umujinya Pastor Mutesa nta mujinya yabikoranye ahubwo ni ifuhe yari afite ryo guhangana n'umudayimoni hari ukuntu dayimoni zarayiva nk'uko zijya ziva mu bantu urayiva ari n'ukuntu zijya ziza arayiva ziriya ni dayimoni zarayiva erega uko twahura nka kubera marayika ushobora no guhura n'akubera dayimoni cyane rero iyo ari ikintu navuga uyu mujyama ibyabwiye Pastor Mutesa ahubwo uyu mutipe we akohereza indi voice ivuga uti Pastor Mutesa mbabarira
nahangaye amavuko kuko pastor Mutesi niyo yaba ikigoryi cy'Imana kandi umuntu numwe umufite iki uburenganzira maybe jiste niyo nabi ikigoryi naba ndi ikigoryi cy'Imana waye umuntu ashaka kuza akavuga nge jiste urita kwisayisha ryanje uko umva ukuntu ijambo rivuga wa mwanzi wanje winyishima hejo kuko niyo nagwa nzabyuka ni nako kantu pasa mutasi yagarutseho aravuga ngo winyibutsa gukiranirwa kwanje ngo satani satani yanyibukije gukiranirwa kwanje ashaka kunyihebesha njyantumbira mu ijuru pasa mutasi we yaza njyanirukana dayimoni ereka umva ukuntu ijambo rivuga harimo kandi ukuntu ijambo rivuga umva ijambo ukuntu rivuga umva ukuntu ijambo rivuga yego avuga ko ari umudayimoni byose kabiri kandi mwibuke Yesu bamubwira ngo uri Belizaburi umwami w'abadayimoni ntiyigeze ahangana n'abadayimoni ngo ababwiye ngo wadayimoni ngo wakiwe yarabahariye banamutera n'icumu mu rubavu yaravuze ngo datu bababariye kuko batazi ibyo bakora none se juste kuri pasteur maho pastor Mutesi yubahirije iki yezi zihe mbuto niki cyatuma uyu mwene data abaye yanakozemo ibya niki cyatuma aganduka agasaba imbabazi pastor nimba yanagukandira akanyenyeri wonje rugakande ukamusubiza oya ntako baza nanjye ubyumva niba harako yarandiye reka muhe nimero yawe ni 0782 72 137 nawe nakagukandire maze oya reka tube mu gitunyenyeri reka tujye tugarukire oya reka nanjye nkubwire ntago pastor Mutesi aheruka aherutsa hiyo sitati urumva ayiherutsa hose he ari sitati yashyize mu kiragi yaratorohewe urumva Claude pastor Claude yarasiraga mu majyepfo urumva pastor Mutesi urumva kuri Facebook kuri Facebook usubwe ibintu erega pasi ubu si ibintu nitugaru ibigaro nakoze mu myaka ingahe ndebe ikiriho niba ata ariko ashobora kuba yaramborotse none yarakuborotse atakuboroka se yumva yabatekereza njye ataboroka ngeze ko ndi inshuti none njye ntiyambora yarakuborotse nyine wamukura hese ubatsanze yaramborotse naba ndayimoni naba naba ugiye ku rutonde rw'abamayimoni Yera ku proce. Arahi ahubwo. Yaramborotse koko. Yera ku proce. Basta mute warakoze. Mwiriwe rata. Yaramborotse z'ikiri na juste wakurikije se yarakuborotse. Juste. Ni yakuborotse wowe. Yaramborotse. Oya. Nukuri. Cetse nimba uyu munsi ata kambirebere kuri ntuzi. Kambireberemo hano muri ntuzi. Basta mute wa buri umuntu w'umugabo. Je ntago yamborotse. Kandi we. Asa umuntu utarabose pastor Claude yabroka mwebwe koko? Oya, je ntago yamborotse dore message iragiye ahubwo stati zavuyeho. Stati ntaziriho. Ubwo se umwandikiye gute? Ndamwandikiye ngo mwiriwe neza. Nanjye mwandikiye ngo muri aho. Aba bashinyaguzi bandikiye rimwe. Pastor ahise ampamagara. Muri aho neza pastor nkunda. Ahise akwandikira? Eh muri aho muri aho. Eh ja samamaga ariko banza aramborotse rero kamubwira pasta uyu munyakameruni mwakwiyunze wa mubyeyi wo kabyara abahungu n'abakobwa ko aba biyunga se pasta Mutesi yaramukoshereje pasta Mutesi babazi ngo umuboroko oya hezeki nange ndio ntabwo iri fair I wish ko ushobora koherezwa kumbwira namubabarira ahubwo ndaza kumumuhamagarira amubabarire ndabunga hoya mwohereza indodi yisibe yugisibe urumva ndaza mise nyihora kuyohereza yamugezeho rero pastor Mutesi katumubwira abantu yaborokoye harimo yaborotse harimo na Ezekiel ubu si umamagaye abantu ntago ntagariwe aro ndi mu kiganiro Eh ngaho mbwira Eh kanze ndaguhamagara
ijwi ry'umukenyezi numvishe rivugiramo ambwiye ngo nawe arashaka kumpa ikiganiro. Okay, sasa reka yenda kugira ngo tunasoze n'izindi yaferi zikomeze, ndiye nashaka kumenya urumva Juste wowe uruhande bundi umwanzuro wowe je uruhande mpagaze uyu mutipe nareke kugumya gutesha umutwe Pastor Mutesi yaramuretse nimba atari umugizi wa nabi koko namwihorere kuko icambere cyo nimba ari ikintu cyubakitse neza ni inzego z'umutekano mu gihugu cyacu nimba ari umugizi wa nabi nimba atari umugizi wa nabi natuze kandi Pastor Mutesi nayo nimba mubeshye babyarangije kugaragara ibintu byo mu kwa kabiri koko bije mu kwa kabiri rero none ahangaha bije mu kwa gatano ntacyo bimaze tugeze mu kwa gatano uyu mutipe nareke umushumba yiryamire yiturize aryibye nta umuhagaze hejuru ari uko ngiye mbyumva uburyo mbyumva nanone uyu mutipe nawe yenda tumugaye ariko kandi nawe nitunamurenganye buri uyu muntu yagusohoye ha makuru ku mastatus kandi Pastor Mutesi akurikirwa n'abantu benshi akavuga ngo uyu muntu uyu kwishingizo cy'iri pasi ibiki nibiki none se uyu muntu nakiriye kwigaragaza akanagaragaza n'ukuri none se Mutesi yagiye kubivuga gushyira yose tatazi ntago yari yumvishije audio nese ni gute umwumvise umvise hazamo ibintu byiterabwo erega hari izindi audio zitarahishurwa nyine ubwo reka tuzirindire abarizo twumva none tuzatanga ibitekerezo tugendeye kuri izo audio usanje Pastor Mutesi ntazame audio ya hayundi muntu ngo akore oya ahubwo akimara kumva kino kiganiro ahita ziduha kugira ngo dusesengure dufite nibyo tugendera nk'uko uyu mutipe yatanze nge Pastor Mutesi icecekere kanyoni kanjye aho uri hose nuko Pastor Mutesi kambanze mushimire ko yaborotse zekiye hawe yaborotse nakwambiye aragushutse ngo hereje audio naya ni igipupe Ezacheri n'uko twese yatugorotse wakungu jiste ararwana ni ako pasta kuroza ko na brotse araborotse zikiye pasta kuroze mu boroke zikiye boroke na jiste oya jiste na brotse ndakuraye buretse ko uyu musore watari buze kutuboroka oya urumva uyu mutipe nawe ngiye kangwira abakunzi bajya badukurikirana turabubaha turanabakunda oya niba atakuborotse naguhamagare turebe inde cyangwa muhamagare tureka gufata kanayibone umva kugira ngo rero dukore gahunda neza reka dushimire abantu ariko dusaba abantu bizura kabuze bareke Pastor Mutesi yari yemereye neza Pastor ni ukuri ntibamureke Pastor Mutesi ikibazo burese ubundi nanjye reka nkubaze ngo tumureke ariko ugasanga n'ubundi ari muri diruwe n'uyu muhungu none se bitutwaye iki ukumva bashaka kuvuga mbese kubera icyo uyu muhungu azana audio yiwe akanazana n'iya Mutesi ahubwo aba bantu nyine kuba baganira baranafashanyije kandi bikaba byabanje kwa Bosco n'impaye urumva Mutesi watabirimo ahubwo urumva uyu muhungu uyu muhungu usanga ari Mutesi wabitanze none uyu mutipe yamara kubyumva kwa Bosco impaya nawe agahita atangira guca mu gikari ntago Bosco impaya avugana na Mutesi ntibanavugana ntago banavugana ntibazigira banavugana tumuhamagare inde Bosco impaya avugana nande none se tumubwire ngo umubwire iki rero turamuhamagara muri iki kiganiro yazihawe n'uri aho wazikuye se wowe ni wowe ntago uri yaziguhaye none se kuyo azima yari uko yumvise nabikinye kwa Bosco nabikuye kwa Bosco impaya aravuga ati reka nawe aguhora ijinari agahita ambwira ati eh zekiye uraho meze neza yego ahubwo umva akantu nungutse ndakungutse ahubwo ntituzongere kubivugaho kubera iki ni ya sisiteme Mutesi akoresha yihe yo kugira ngo afate nyine yabona agiye amaze iminsi atavugwa ategura akantu si byo se nababwiye nibyo nababwiye umaze kumusasenguza reka nkubwize uko asasenguze mwamasasenguze atarabivuze igihe Mutesi ubushumba n'umuvuga buto mu mukizi ngo duhamagara duha makuru uyu muhungu ngo aduhamagare akabatanga kujohereza nona wumva yuko aribwo Mutesi twe tumaze iminsi tumucecetse icyo akabiri mwibuke ko kino kibuga nta saga yari igihari views zari zarabuze buri wese ntiyavugaga nibyo twashyiragaho ntibyarebwaga Mutesi acunze rero nta bintu bihari kimaranzara wanyaraga bavuga ati numuce ubundi Mutesi nicyo mwemerera kamukandira kanyenyeri muhedeze kwihere namagi wawe
nikimara nzara yamani reka muhe desa mutesa desa mil wabuze tike mu gitondo cyana kimisagara wamaye gitenye mwana giye ku desa umuntu atanga uko yifite mana kandi umuntu nago uko yifite ntukajugaye yesu tamuhaye jiste reka mbashimire cyane bagabo ugiye kuyamuha mese ko nge narinjuze umutima w'urukundo ukabukiza urukundo no bushinyaguze biratandukanye nange ntago nakwemera ko ushinyaguze reka mbashimire cyane murakoze cyane imana ibarinde turabakunda cyane kandi mukomeze mugire ibihe byiza aho muri hose.